Reka twekeze muri ekipe siporo, turareba ku basore babiri barimo Adama Bakayoko ndetse na Aziz Basane. Abasore babiri, kubera iki Robertinho atababanje mu kibuga? Hari ibintu bigera kuri bitatu ndaza gusobanura kuri aba basore n'impamvu Robertinho atabahaye umwanya wo gukina cyangwa se atababanje mu kibuga kuri iyi match ya derby. Hari ibintu rwose bigera kuri bitatu batekerejeho rwose mbere ya match, bituma batagira gute, batabanza aba basore mu kibuga. Ni Aziz Basane ndetse na Adama Bakayoko. Kubera iki aba basore rwose batabanje mu kibuga, Robertinho akiyaranja mu bundi buryo? Ngiye kuba nabisobanura. Ese ubuyobozi bwa Sport kunganya na APR FC kuri iyi match ya derby, ese barabyishimiye cyane? Babyishimiye, bari kubifata ute, bari kubyumva ute? Ese hari ikibazo bibateye kuba banganyije? Ndaza kubwira n'amahirwe bafite kuba banganyije na APR FC, right? Bo nta kibazo bafite kuba banganyije na APR FC. Ndaza kubwira impamvu, ndaza kubwira details, ndaza kuguha details nkubwire. Yes, reka dutangire neza cyane kuri iyi nkuru neza cyane. Nizeye ko wakanze subscribe, nutarayikanda wese nakande kuri iyi subscribe, tugendane neza cyane, ibintu bimeze neza cyane. So reka duhere ku mutoza Robertinho ndetse na Adama Bakayoko neza cyane. Ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba rwose bari muri camp, Robertinho yarebye imikino igera kuri ine Adama Bakayoko yabanjemo, uburyo yitwaye, statistique ndetse n'icyo yamariye Rayon Sport muri iyo mikino igera kuri ine Adama Bakayoko yagiye abanza mu kibuga. Yarebye ikintu yagiye amarira Rayon Sport, uruhare yagiye agira mu gutsinda ibitego, ndetse akareba mbese na statistique z'iyo mikino. Ese afite igitego, afite assist? Ariko yarebye asanga na assist nta n'igitego. Abona ko ari umusore muri iyi minsi utameze neza, ari muri form. Aravuga ati: "Rero ikintu kiriho ni uko uyu musore ngiye kuba muretse abe yicaye, ariko mu minota ya nyuma, mu minota nka 70, ndaza kumumanura mu kibuga, agire gute, aze ashake ama set pieces, arebe ko yabona aho ashotera cyangwa se arebe ko yabona espace zo gushoteramo, akaba yagira gute, akaba yashota, akaza kunaniza defense ya APR." Ariko uyu ni umukino ukomeye, ntabwo ari uwo mukino wavuga ngo uje gutestingiraho umukinnyi. So ngira ngo rwose natagiye muri byinshi rwose, Robertinho impamvu rwose aba yanze kubanzamo uyu musore Adamu Bakayoko, rwose yarebye imikino ishize kandi yavuze ngo iyi match ni y'abantu b'abagabo, nta bintu byo kuzanamo abana bakiri bato. Rwose yavuze ati: "Iyi ni match y'abagabo, y'abantu b'abasore bakamiritse." Avuga ati: "Rero Adamu Bakayoko ntabwo ameze neza, ntabwo ari kwitwara neza, ibitego byarabuze, mbese no gushota ntibigikunda." Avuga ati: "Reka nze kumuzanamo minota mirongo ingahe ya nyuma kugira ngo turebe ko wenda hari icyo yadufasha." Ngira ngo tugiye kujya kuri Azizi Basane, turebe ese byari bimeze bite, kuki Robertinho yahisemo kumubanza hanze, byari bimeze bite, ubundi biteye gute? So, ngira ngo kuri Azizi Basane ni ibintu bimaze iminsi, Azizi Basane abanje mu kibuga kiba ari ikibazo gikomeye cyane, aba ari rouge, ntago yitwara neza. Barebye imikino myinshi itandukanye na ngira ngo abakinnyi uko ari babiri barebye imikino bakinye bose, bakinye ariko babanzamo, apana kuza basimbuwe. Bibanze ku mikino aba bakinnyi bagiye bakina babanje mu kibuga kugira ngo barebe uko bagiye bitwara. Kuri Aziz Basane barebye imikino yagiye akina abanzamo, babona rwose niyo mikino yakinye nabi cyane. Aziz Basane, abafana ba Sport murabizi ko iyo yabanje mu kibuga akenshi na kenshi ntabwo ajya agira match nziza. Aziz Basane, Robertinho yavuze ngo: "Ndashaka ko unshakira amakosa, ndashaka ko ukoresha iyo pace yawe cyangwa ugakoresha uwo muvuduko wawe." Niyo mpamvu mwabonye ko mu gice cya kabiri yahise amuzana byihuse. Yamubwiye ngo mbere ya match, yamubwiye ngo uraza gukina igice cya kabiri, amubwira ngo ikintu nshaka kuza kumfasha ni ugukoresha umuvuduko mwinshi, byibuze ukexpectinga ko muri iyo minota 45 uraza guhabwa uza kudushakiramo amakosa hagati y'atatu n'ane kugeza kuri atanu, kugira ngo Muhire Kevin azi gutera kufura bya sana, azi gutera kufura neza. Ababwira ngo ngenda ashaka, sinshaka wenda nutsinda araba ari surprise, nutanga assist araba ari surprise, ariko ndashaka ko ukoresha umuvuduko wawe, ukagira gute, ukaba bagukoreraho penalty, tukaba twabona kufura, tukaba twabona amakoroneri. Nibyo bintu Robertinho yari yamuhaye nka mission kugira ngo amufashe mu kibuga. So ngira ngo. Ni ibyo rwose, ni bimwe muri ibyo ngibyo, natagiye muri byinshi, ni bimwe muri ibyo bari bapanze cyangwa se baje kwemeranya rwose. Robertinho abigiriwemo n'inama na Muhire Kevin. Robertinho rwose, iyi nama ni na Muhire Kevin rwose, ibintu byinshi Muhire Kevin arimo aramugira inama. Muhire Kevin yavuze ko rwose Aziz Bassane yabanje mu kibuga atitwara neza. Robertinho rero aganira na Muhire Kevin na ba Bonga Rebitsa batandukanye n'abakapiteni benshi, bumvikanye rwose abakinnyi bagomba kugira gute? Guhabwa iminota mu gice cya kabiri. So ku buyobozi bwa Rayon Sport bo barakubwira ngo iyi match ko tuyinganyije, ntago ku ruhande rw'abafana ntabwo ari byiza, ntabwo baba bahawe ibyishimo byuzuye abafana bose, kugira ngo wowe wavuye mu ntara ukataha utabonye igitego, kiba ari ikibazo. Byibuze wenda wanatsindwa ukamenya ibyo uza kubaza ndetse n'ibyo uza kuririra, ariko uwa igitego cyagiye mu izamu utitaye ngo ni ikihe kipe. So ku buyobozi bwa siporo bwo uko bubyumva nuko rwose icya mbere bari ku mwanya wa mbere, kandi bo bavugaga ngo iyo tudatsinda natwe ntibadutsinde ejo. Ni nayo ni bimwe mu byo baganiye n'abakinnyi ku munsi w'ejo mbere ya match, nibyo baganije n'abakinnyi bababwira ngo nitudatsinda natwe ntibadutsinde. Ibyo ni bimwe rwose mu byo bari bemeranyije n'abakinnyi. So ngira ngo ubuyobozi bwa siporo bo rwose nk'ubwije ukuri bagiye gukomeza kuba hafi ya ekipe. Ibindi by'uko icya mbere rwose ngo ni uko bakiri ku mwanya wa mbere, ikintu ngo bagiye gukora ni ukumotiva ekipe, ubundi aya manota 2 bakakomeza kuyagenderaho, bakakomeza bakareba ko bakwitwara neza, bagashaka intsinzi kugira ngo aya manota 2 byibuze bakomeze kuyagenderaho. APR FC nayo izajya itakaza imikino imwe n'imwe. Ngira ngo ni rwose natagiye muri byinshi, ibindi tuzabivuga ku munsi w'ejo. Ngira ngo rwose ibindi tuzabiganiraho ku munsi w'ejo. Ngira ngo ni ibyo ngibyo, reka mbabwire ngo mugire ijoro ryiza cyane. Good final.